perezida waruda umusaza ukuri w'imyaka 250 mu bwonko ari kurebeye inyuma akaba afite 48. Murakoze cyane kubyakira neza kubw'iyo ngingo. Gahunda y'amarimbi no gusigasira ubutaka nuko abaruda bazabije hazajya hatukurwa metero 20 zijya hasi ikuzimu, noneho umuntu ajya ashingurwa hasi ambamene hakabe nundi gutyo gutyo kugeza igihe bizagerera hejuru. Noneho twirinde gushingura dutambika ku butaka tumara ubutaka ejo batakomeza bitwaza ngo ubutaka bw'u Rwanda ni buto ngo Rwanda ni ruto. Ahasigaye tuhahinge tuhubaka amazu abaturage bose babone aho baba n'ibiryo byiyongere tugire ibintu byiza umusaruro mwiza ndakungurira banyirabye abantu bagabe noneho n'abasigaye bizwe n'inzara no buraho baba. Murakoze kubw'iyo ngingo. Perezida waruda mu Rwanda hose, perezida waruda barafinda se.